Zuko, ari ko muri nzuko ari ngiye nkome nuko iyo nzamutse. Oya nange iyo nje nibuta afite courage. Ita nkaranje. Ari giye nzafite imbaraga rwose nkakaminuka dore nkagera. Ahubwo ngiye nkaje Kigali nzagutura nanga. Narahaminuka rwose. Uriya rero makiriro uri abantu iyo banywanye rwose baba barahanye igihango. Uriya ugira ngo ntugize neza. Uri udakora kariya kantu wagira twari kwikura hariya. Uriya rero muvandimwe nawe rwose uzabigire vuba uzabikore neza kuko buriya nari ndangiye nta kindi kintu nari nsigaranye ngo nkwanya. Kubigira vuba se ahubwo wagira ngo ahubwo se ejo sinshobora kugira ntiukabona ngo utumyeho ka gakobwa kanjye kanyana. Umva ahubwo se wabonye ukuntu kamaze kuba gakumi narumiwe no kuri Imana. Wanya kuno gakobwa kayo gasigara gakobwa keza. Ndabyiruye rero. Giruye mwana wa mama ahubwo mu minsi. Ahubwo se. Agira ngo si iminsi mikeya nkaba ndazinkweyera. Ahubwo ngiye kugura ikote ubundi ndi manika hariye. Manika hariye tujye tu. Ejo ntazatungura. Sinyiye byose. Ahubwo se reka nkubaze. Uribuka dushaka abanyina. Sikuri abanganaga. Wa mugani. Bakujije rwose. Bakujije nta. Koranga. Akira. Reka dukomeze twigendere tujye kwinywera kayoga ahubwo duhindura akabaye duhindura akabaye kwa rihanga se mubo muri iki cyaro si twumvise sitwe tubayobora duhindura akabaye ni umuntu uturusha amafaranga hanga bamukureza ubundi nishyize hamwe nawe ninde muntu wagira icyo ninde muntu waduhiga muri kamwe uyivuga twishyize hamwe kuko twarabirangije turi abanywanyi kandi twaranywanye turi inshuti turi n'abavandimwe kirenze kuri icyo mahakabo bina musangire nabo se bamenye kuba baguri akabara gatsinda ihindura ihindura akabara yese nirwa cyane kanya muri iminsi utese tumaze iminsi tutabonana umeze neza ku muntu utishimye nk'ibisanzwe nk'uko wari usanzwe ako sugari wa wakishima byagenze bite se shambabaye ubusemeruka kujya ku ishuri ryari none se amafaranga washakaga ntabwo wayabonye se simbona muri mubejeje inaha kweza twese se papa yatwemereye yego reka mbyemeye tureze tukanasarura ariko bipfa kugera mu rugo gusa papa akahita aterura akajyana mu kabari akajya kugurisha ubundi akinyweki oya basi iby'amashuri yanjye tubyirengagize aragenda akakunywera agasinda ubundi yagera mu rugo agakubita mama shawe hafi hafi wimbwira ibyo bintu kanya none se ubwo iyo mubibonye mukora iki muramureberera gutyo gusa agakora ibyo yishakiye shana uko igize nkana mbese ubwo ari wowe wakora iki ariko kanya uzi ko ibyo bintu bakora byose ari ihohoterwa kandi rihanirwa n'amategeko nusirika nkubaze tese ubwo ari wowe warega papa wawe wenda uretse nanjye mama we ntiyanabitunguze ngo niko zubakora ntiko zigira gute none se mugakomeza mugahohoterwa nkuko zubaka ariko kanya uzi ko hari ikintu nanjye namajije gusobanukirwa
ubwo mama yanjyanaga kuri isanga one stop sign badusobanurira ibijyanye n'amahohoterwa ibyo byose umbwiye sanze ari hohoterwa bakorera uziko ashobora kuza yasinze akabakubita akaba yanakwica cyangwa namwe ubwanyu mukaba mwamukorera ibintu bidakwiye mukaba mwakora amahano mukaba mwamwicira kanyana nana ni hohoterwa umva rihanirwa n'amategeko bimwe bibaho Ntabwo ibyo tubireka ubwo nyibwiye amakuru y'umwana wawe ubworozi bwawe ubwo ndabona buri gutera imbere shase umwana araho sinyamwikoze mama aba yamujyanye iyo mirimo ntawe mperuka pe mperuka mu gitondo byose ndi kumwonsa mama wiriwe wiriwe neza mashara ubundi se bizagenda neza shiri humura kandi sibyo Shasinze kandi nukomeze kwiheba imbere ni heza ndabyizeye isanga one stop center izabigufasha kugira icyo wigezaho kandi uzabimbwira sibyo Ariko ubu dutandukanye na ya mico ya kera twabaga turimo. Urimo uranyumva? Ndakumva.
hagomba kugira igihinduka. Hambere aha ubwo nirukaga mu bibazo bya Tesiri ndabibona cyangwa wa musore wamuteye inda isange yaduhuguye ku bijyanye n'ihohoterwa none rero umva nkubwire harimo ibintu bigoye tugomba no kwitondera semwaga yaragiye afata ibintu byose aragurisha kanyana ntiyabasha kwiga nk'abandi bana iryo naryo ni ihohoterwa ugomba guhaguruka uvuga ihohoterwa rigukorerwa bitaba ibyo ngibyo nudatobora ikizakurikiraho uzakibona hasa kwicira muri iriya nzu yawe kandi uzabibona none se mama Tesi ubwo umbabarira umbwire byazavugwa hehe umugore yafungishije umugabo we koko ese ubu nazahingutse iryo jambo kwa databukwe koko nkavuga ngo iki ngaho mbabarira umbwire erega nibyo uvuga agenda abyumva pe kuko hari n'igihe nicara nkumva umutima wanjye neza neza ugiye guca mu karo nk'ubu umwana wanjye kanyana nk'uko ubivuze byamugizeho ingaruka yarahungabanye iyo abonye saje ahita yihinda neza neza ukabona umutima umuvuyemo ariko ubu nabuze icyo gukora pe ako mana uzi ko no gupfa uzapfa ntago ujya wumva mu makuru bavuga ngo umugabo yishe umugore cyangwa umugore yishe umugabo mugomba kugira ukuntu muganira mukuzuzanya kugira ngo ejo n'ejo bundi iterambere ryanyu rizagira aho ribageze nugumya guceceka yewe mama Tese yewe ahubwo reka ngende nasanga ntanze mu rugo noneho yahita mbaga burundu ngaho wirirwa urabeho usigara amahoro ariko ingozi y'iminsi we ngaho tangaho nimwubake ni kwa mukobwa ni gute utinye ukimera inda gute se mama nta soni uratinyuka ukagenda uvuga ibyabereye muri uru rugo byose uragenda uvuga ibyaso warangiza ukaza uvuga ibyanjye kandi wa mukobwa we nari naravuze kuzankoraho niwe nyirakazi hamagarira bavuze nta soni ubwo rero utadushyize hanze wari utadushyize hanze dore uko ugakanura humure mpumurike nta soni reka mubwire mama ni ukuri reka njye ndagukunda ntabwo mbasha kukubura kandi ibi bintu papa agukorera araguhohotera pe niyo mpamvu nanjye nafashe umwanzuro wo kubishyira hanze hato ntazakubura erega ndakumva kanyana mwana wanjye ko buriya so ame aramutse amenye gato cyane ibintu turimo umva ni uguhita tubagira ibisiga ni ukubanza akanyica akampamba nawe yarangiza akakwica akakongereka hejuru urumva ariko sumbikanya ubundi twabihera he twabigenza gute icyo si ikibazo kuko Tese yambwiye ukuntu twabona ubufasha nyine ngo iyo umuntu abujijwe uburenganzira bwe ajya kuri isange wani sitopu senta umva bakamufasha rwose kuko baba baranabyoroheje bashyiraho umurongo utishyura 35 12 ngo wahamagara rwose bakagufasha cyangwa se ugahamagara 116 gitabiraje umva rero kanyana reka nkubwire uri kumva ibintu tugomba kubibamo twembi ariko twenyine babiri urumva neza niyo mu nda ntizajorore uri kunyumva kuko urabizi so aramutse abimenya nako nawe uramuzi urumva ntibizabe bya bindi ngo uhuye n'abana b'inshuti zawe ngo uratangiye ngo ugiye kubabwira batesire bose uri kumva bitubemo twenyine tubyirwanirire babiri n'umunyarwanda arabivuze ngo ibanga ni rya babiri uwo gatatu akare kanyana nawe rwose nta sundi kanya bya bintu wari wabimazeho hano munsi y'urugo iyi byose nabikuyeho nabirangije na bya bindi byari biri hano hafi y'insina byose nabikuyeho yego sha mva kanya nuko nuko rwose ejo uzanye ngutse ngo utume kwa makiriro hari ibintu nzaguza mu nshyize
kanya ngaho nyageze urebe. Twese tukarwanya ihohoterwa rikorerwa umunyarwandakazi.